nanone tubahaye ikaze mwe bakurikira ibiganiro bya Karaho TV. Ni wa mwanya nanone w'ikiganiro Lightening Mind, aho tugenda tubagezaho insanganyamatsiko cyangwa topics zitandukanye, zose zigendereye gutuma abantu cyangwa sosiyete yunguka kumenya, yunguka ubwenge. Hanyuma nk'ibisanzwe turi kumwe na mugenzi wanje, ndagira ngo araza ku mwakoze cyane ku nsonga y'ibintu iki kiganiro cyacu. Izina yanjye ni Mutesi. Hanyuma musi dufite topic turi buganireho ivuga ngo ibintu abantu babiteze nyuma y'ubukwe cyangwa se mu gihe bagiye kubana. Hari expectation babiteze muri sosiyete yacu, naho tuza kuyibanda cyane. yego Hanyuma kugira ngo mugenzi wanjye hano watukoreye ubushakashatsi niyo turi bugende aduhereza ibisobanuro byimbitse cyane kuri topic turi buze kuganiraho no munsi, ariko wenda yaduhereza nk'ishusho introduction kugira ngo abantu badukurikirana babashe kumva wenda icyo tugiye kuganiraho cyane, babe nk'abagiraho amakuru. yego na rwose nabuze ndi gutekereza, ndi kureba ibintu biba ku isi. Burya ni ibintu bimwe, ni ibintu bikozwe mu muntu ukuntu ateye, aremye, aba yumva icyo ataragira cyangwa aho ashaka kwinjira, hari ukuntu agitekereza, hari ukuntu acyumva, yumva nyine ari gutekereza kizaba kimeze. Nubwo wenda hari igihe bitandukana bikurikije nyine ko ariko isi imeze. Noneho usanga akenshi abantu bibaza se mbere yo gushyingirwa wenda, cyangwa niba umuntu ari guteganya nko gushaka, abantu nyine bagenda bagira perspective, ni nk'imyumvire cyangwa uburyo butandukanye abantu bagenda babitekerezamo. Rimwe na rimwe bishobora kubusana n'ibyo basanze. Ubwo turaza kugira wenda ishusho y'abantu muri rusange, ariko tugire n'ishusho y'abantu bizera cyangwa se abakristo, kugira ngo wenda ikiganiro cyacu kize kuba abantu batagira ngo wenda twareje mu ruhande rumwe gusa, ahubwo turebe ngo no mu bantu bizera nuko nyine hari ukuntu nabo baba babitekereza. Hanyuma tuze kwenda kugenda tureba se iyo bitagenze neza bigenda bite mu buryo bw'abantu batizera n'abantu bizera, kugira ngo turagenda twihuta noneho uyu munsi. Nibyo murakoze cyane. Hanyuma ikibazo cya mbere ni ikivuga ngo ese umuntu mbere y'uko ajya kubaka urugo cyangwa se ajya kubana n'uwo yakunze cyangwa se uwo niki aba agomba gutekereza ko urugo rwakamugejejeho? Ni ibihe bitekerezo, ni izihe nyungu aba agomba kuba expectinga mu rugo rwe? Ndagira ngo turaza kubivuga mu buryo bugize, hari uburyo buba buri nka bune. Hari mu buryo bw'amarangamutima, hari ama expectation aba afite, hari uburyo bw'ubukungu, umuntu wenda yari ari wenyine cyangwa yabonaga amafaranga angana runaka. Hari uburyo buri spiritual, hari n'uburyo bwa social, nyine imibanire, kwaguka n'abandi. Ubwo ni ukuvuga ngo social ni ukuvuga ngo tuvuye mu nzu tugiye nyine ahandi. Usanga rero abantu wenda iyo agiye nko gushaka, cyangwa bagomba kugira, iyo agiye gushaka cyangwa nyine agiye kubaka umuryango, usanga akenshi nyine atekereza ko mu marangamutima azaba yitaweho, azaba yumva aguwe neza. Mu gihe by'ubukungu se ibyo atigeze kubona aribyo agiye kubibona,
cyangwa se imibanire atagize n'ubundi nako bimeze. Abantu twese iyo turi gushaka kugira imiryango, kwa kundi abantu babana hirya no hino, usanga akenshi mwe bumva ko hari ibintu bigiye kumera. Ibyo bikaba biri ku mpande zombi, ari abizera n'abatizera. Ahari ni ibyo ngibyo usanga abantu bose bafite izo expectations z'uko nyine nyuma yo gushaka cyangwa nyuma yo kubaka, ni imyumvire abantu baba bafite yuko bigomba kugenda neza, bigomba kwihuta. Ibintu nk'ibyo ngibyo ndagira ngo kuri icyo kibazo warumbajije, ndi kureba kuri note zanjye hano mfite, kugira ngo akanagusharingeho. Aha ngaha kuri twavuze ngo urabona kuri iki topic ya gatatu, reba amanuka ifoto turahagera kuri topic yanditse ngo ukuri k'ubuzima nyuma y'ubukwe. Cyangwa icyo kibazo warumbajije, mu marangamutima y'ubuzima bwa buri munsi abantu babumva hari ukuntu wenda batazongera kubihura n'ibintu, wenda donc ntibaba bategereje ibintu byo gukimbirana, amakimbirane. Baba bategereje gusa nyine kwa kundi urukundo rumeze neza. Ubwo no twavuga muri emotion, baba bategereje nyine ya minsi imeze neza. Akenshi ntabwo abantu baje batekereza iminsi itameze neza. Sinzi wenda kugira ngo tuhindure ikiganiro, nta muntu ushobora kuja kubaka urugo ari gutekereza ko iminsi itamera neza. Ari naho abantu wenda abantu bisa naho bibacangiye, habonetsemo ibintu bitameze neza, wenda ku mpinduka z'ubuzima zigenda ziboneka, bakavuga ngo sibyo bari bategereje. Ariko ni ibintu bisanzwe, haba mu bihugu byacu twe turimo, haba muri community, haba no mu bindi bihugu wenda ari ibyateye imbere. Byose ni ubwo buryo. Hanyuma ku bijyanye wenda n'ibindi baba bategereje, abantu benshi baba bafite igitutu cy'amafaranga n'imibereho, mu buryo nyine usanga abantu bafite kuvuga. Iyo bitagenze gutyo nanone hari ukuntu abantu bagomba kubyitwaramo, ko ibyo ni ibyiterwa, bavuga ngo ni ibyo abantu baba barindiriye, bagenda biyumvamwo, bavuga ngo ubwo ngiye kubana n'umuntu nkunda, gutegereza nyine ubukungu buzamuke nk'ibyo. Abantu baba batabitekereza muri ubwo buryo, haba harimo rero haba harimo kudapanga ibintu neza muri ubwo buryo. Sinzi niba icyo kibazo ngerageje gukoraho, kugira ngo tugerageze kwihuta kugira ngo. Hanyuma ikindi kibazo wenda umuntu yabaza, ese social media igira influence imeze gute ku bashakanye? Yafata gute wenda imibano y'abashakanye? Urabona ikibazo abantu bose bafite, bagenda bazana kwikomparinga cyane muri social media. Hari ukuntu influencinga muri ubwo buryo, wenda ko abantu runaka bakoze ibintu runaka muri ubwo buryo, bakabisanga nk'aho bari gukopinga imico, cyangwa bari gukopinga runaka, byagenze gutya bigenda gutya. Rero navuga ko social media abantu benshi zituma hari amakosa amwe n'amwe ashobora kubonekamo, bigatuma nyine hari uburyo abantu bagenda mu buryo ndagira ngo nyine butateguwe neza cyane. Kubera ko nyine social media ubundi akenshi iraboostinga, irasakaza cyane, igasakaza ibintu bituma abantu nyine bashiguka, bagira igitutu cy'ibintu bimwe na bimwe gutyo muri ubwo buryo. Ariko nanone ni nziza iyo tuyivuga, ntabwo turi kwivuga mu buryo bugize, nuko nyine iyo ibintu byagenze neza nayo ifasha kwihutisha ibintu mu buryo bwayo bishobora kugeraho. Hanyuma ikindi nyine usanga yafashije abantu mu buryo bwo navuga ngo se gukipinga record mu buryo bw'ibintu nyine, memoire, mu marangamutima, ibintu byinshi igenda ifasha.
aha urakoze cyane. Niba twabaza ibindi bibazo, yego ese amakimbirane mu bashakanye ni ikimenyetso cy'urugo rubi, ni ikimenyetso cy'urugo rudafite ubuzima bwiza, cyangwa ni wabidusobanurira amakimbirane aba agaragaza iki iyo hajemo amakimbirane mu muryango cyangwa mu babana? Rero amakimbirane ubundi busanzwe nubwo atari ijambo ryiza, ariko amakimbirane ni ikintu gisanzwe, kutumvikana kw'abantu babana. Ni uko tubifata ko wenda byiza, ariko ni ibintu bisanzwe. Kuba ubona ikintu mu buryo bumwe bwawe, nanjye nkabibona mu bundi buryo, ntekereza ko ari ibintu bisanzwe. Rero si ikimenyetso cy'uko urugo rutameze neza cyangwa rukwiye gusenyuka, ahubwo ni ukureba ngo duhuye n'ikintu runaka kitakigendekeye neza, ikosa runaka cyangwa uburyo bundi butameze neza bwagaragaye, ariko bigomba kurangira muri ubwo buryo bwiza. Akaba ari cyo ikintu nyine mushyira imbere cyane, ukavuga ngo amakimbirane duhuye nayo cyangwa ikibazo tugize si icyo gutuma ibintu biva mu buryo, ahubwo nyine turagisohokamo gute, ni izihe ngamba tugiye gufata, ni izihe strategy tugiye gufata. Rero nk'uko wari ubashije, si ikintu kigaragaza yuko urugo rutameze neza cyangwa rutasubira ku murongo, kubera yuko nyine abantu babanye ari babiri bakuze, ni ibintu byoroshye byumvikana by'uko nyine abantu nyine bahuye bakuze ntibabona ibintu bimwe buri gihe. Kandi noneho iyo wenda turabivuga twe nk'abanyamakuru, hari periode zibaho nyine abantu bakaba urukundo noneho rutangiye kugira reality aho umuntu wenda agenda agaragaza uwo ari we wa nyawe. Rero mutabyumvikanyeho si cyo kigaragaza ko iyo ni stage y'urugo nyine ahantu igeze. Rero ntabwo gukimbirana cyangwa utuntu tutameze neza ari ikimenyetso cy'uko uvuga ngo ibintu naragiyemo ndabona ko bitameze neza. Ikindi kibazo kiragira kiti, ni ryari urukundo ruhinduka icyemezo aho kuba amarangamutima? Ikibazo cyiza. Ryari urukundo ruhinduka icyemezo aho kuba amarangamutima? Ni ikibazo kimeze neza ku buryo umuntu avuga ngo ni nk'uko wakavuga ngo mpisemo kugumana n'uyu kuko nyine mbonye ko iburyo nyine reality imaze kuba nyinshi, ukurikije nyine ndabwita gute, ya marangamutima nyine y'abantu bagenda bajamwo bavuga bati wenda tuzatuja hano, tuzatuja ahangaha, ya magambo meza aryoshye kuganira arangiye, nibwo nyine umuntu ahitamo akavuga ngo ubwo ari uyu wanje kandi nkaba narahisemo, nkwiye gushaka uburyo bwose ibintu bigenda neza, akomezanya nawe nyine. None ugahitamo ukavuga ngo niba duhuye n'ibintu runaka mu buryo butameze gutya cyangwa mu buryo budahura n'ubwo natekerezaga, umwanzuro mpisemo kugumana n'uyu, cyangwa nyine ingamba zose zafatwa, ariko ugahitamo noneho kugendera muri cya cyemezo uvuga ati njyewe namaze gufatwa kandi namaze guhitamo kubaka. Tekereza ko nibwo usanga nyine urukundo ruhindutse guhitamo noneho kubana n'umuntu kuruta kugendera ku marangamutima. Hanyuma ukiri aho, wadusobanurira wenda ese kuki inshingano za buri munsi
zihindura abashakanye uko bumva urukundo. yego. Bihindura imyumvire yabo. Rero twe nk'uko twakomeje tubivuga, wenda turaza kubivuga nk'abanyamakuru cyane, kubera yuko wenda tutari muri iyo neza, uvuga ngo iyo gusobanura ikintu n'umunyamakuru, wowe ukora research ukabivuga nyine mu buryo akenshi, ariko bavuga yuko kubera yuko nyine inshingano ziba zirenze cyane amarangamutima, ni ukuvuga ngo hazamo realite cyane, hazamo ukuri k'ubuzima mukwiye kuba muri kubaho, hazamo ese kugira ngo umugore wanje anezerwe bigiye kunsaba gukora, kugira ngo umugabo wanje anezerwe bigiye kunsaba gutamba ibitambo runaka, umwanya. Noneho iyo hinjiyemo n'abana uhita usanga bihindutse nyine ko noneho bigiye kumera nk'imibare. Kugira ngo inzu ishobore kwishyurwa hagomba kuba hakozwe ibi n'ibi n'ibi, kugira ngo tubone basic needs zo mu rugo hagomba kuba hakozwe n'ibi. None ugasanga ya myumvire na ya myitwarire abantu bari bafite bataragira inshingano, bagasanga nyine reality ihari ni uko hari ubundi buryo bakwiye kwitwara, bagomba kugenda kugira ngo bibafashe gukemura ibindi bintu bihari, kuruta kubaho ubuzima nyine bwo mu marangamutima gusa bw'urukundo. Sinzi ubwo niba nabwita bwo nyine bw'amagambo gusa. Noneho niba ari ibintu rero bigusabye gufata responsibility, guhaguruka ukashakisha ibintu byose bijyanye no kugira ngo cyane cyane nyine izo nshingano zikemurwe, nyine hari ukuntu bihindura, byanga bikunda hari ukuntu bihindura. So ahangaha igikenerwa, hakenerwa nyine kumvana ukavuga ngo ibi bintu biri ukugomba gukorwa ni ukugomba gukorwa, turanyura muri iyi nzira, tunyure muri iyi nzira. Iyi ni uburyo bwose bwaba ari abakristo, bwaba ari abantu basanzwe bafite gahunda yo gutera imbere no kuguma kubaka. Responsibility si ikintu cyo gutuma abantu babona ko hari ibintu gusa, nyine ni realite yuko bigomba kuzana indi myitwarire n'indi myumvire kugira ngo inshingano nyine cyangwa se responsibility zikemuke. Hanyuma ikindi kibazo ni ukubera icyo amafaranga ariyo cyane akunze kuzana impinduka mu muryango, ariyo akunze kuzana ibibazo cyangwa n'ibisubizo. Yego. Wadusobanurira amafaranga uburyo ari inkingi ikomeye cyane mu muryango? Yego. Amafaranga ni ubundi ni igikoresho cyiza, ku buryo iyo ahari imisozi imwe n'imwe iroroha kuyizamuka, indi ikagorana kuyizamuka iyo adahari. Rero iyo hari ubwo reka tubanze tuvuge mu buryo bwiza, iyo ahari nyine za responsibility ziroroha, bigatuma abantu babasha gukemura ibintu mu buryo bakwiye kuba babikemuramo. Noneho mu buryo butari bwiza hari igihe amafaranga nayo ahinduka ikibazo, kubera yuko nyine arahari ni ukuri, afite ukuntu yinjira wenda tutari buze kujamwo cyane, ariko ugasanga uko kuntu ahari agiye yihinduka nanone tool cyangwa igikoresho cy'uko abantu none baburana bakaburana, kubera yuko umugore nyine nta kindi kibazo afite cy'amafaranga, ibyo ari bukenere kujamwo arabijamwo ukwe, umugabo nawe ni uko. Ugasanga noneho amafaranga aho kugira ngo abe igisubizo agiye kuba ikibazo, bigatuma rero amafaranga nyine twavuga ko yari meza iyo ari gufasha abantu bateye imbere, ariko abantu ngo batere imbere, ariko iyo ahindutse mabi kandi ahari, bituma nanone agaragara mu buryo butari bwiza. Ariko still turabivuga ko amafaranga ari meza ku bantu bafite gahunda,
yo gukomeza batera imbere. Hanyuma tukiri kuri icyo cy'amafaranga, ibura ry'amafaranga bisa nkaho rihoraho cyangwa ry'igihe kirekire bishobora kuafekita urukundo rwabo. Yego. Dusobanurireho nabyo. Birashoboka kubera yuko nta cyokorwa, atari uko bidahari, ahubwo nyine biba biri munsi y'abantu bitegereje kuba bakora, kuko amafaranga ni igikoresho cyiza cyane gituma abantu bakora ibintu mu buryo bworoshye. Iyo rero kubura kwayo bibaye igihe kirekire, n'ababa muri urwo rugo batangira kurebana nk'aho ntacyo bamariranye, bigatuma rero nyine ibura ry'amafaranga nuvuga ko si ikintu cyiza ku bantu babana. Naho gushaka abantu bakuze wenda baca akenge imyaka iri nkaho yegeye hejuru, hari icyo bijya bimara ku muryango? Yego, hari, reka ndebe ka kantu ka statistique. Hari ahantu nasomye, ubwo ndagira ngo turebe. Nabonye mu bihugu byateye imbere cyangwa mu bihugu byateye imbere, impuzandengo y'imyaka yo gushyingiranwa ku bagore iri ku myaka 32, mu gihe abagabo ari 34. Warumbajije uti gushaka abantu basa naho bigiye hejuru mu myaka hari icyo bifashije? Ahubwo biragifashije cyane, mu buryo wenda sosiyete wenda tubamwo itarabyumva, kubera sinzi niba atari ukubyumva cyangwa nyine niba ari gukunda kugira kwaguka k'umuryango, no kugira ngo abantu wenda bifuze kugira responsibility hakiri kare. Ariko aba ari imyaka abantu bamaze kugira guca ubwenge cyane, kandi bamaze nko gufunguka ku buryo niyo yagerageje kugira ibintu akora, aba amaze kugira agafondasiyo ku buryo nyine noneho n'ikindi, kubera ko aba ashatse yigiye nko hejuru, aba yaragiye agabanya amahirwe yo kuja mu bintu akina. Avuga ngo none ubwo ngiye muri bino bintu nyine nkwiye kuba ndi mbirimo, kugira ngo nyine ejo n'ejo abantu bataseka, cyangwa wenda nyine urumva nyine amaze guca ubwenge. Rero nkavuga ngo mu buryo bwose, yaba ari emotional maturity, like kujera bya bintu twavugaga, kujera nyine amarangamutima atagenze neza. Nk'ubu tuvuga urugero umuntu aba akiri mutoya akababazwa nuko wenda batamubwiye ngo yambaye neza, cyangwa ngo imisatsi imeze neza. Mu marangamutima cyangwa se maturity, emotional maturity, akaba ataragira capacity yo gusport utuntu duto dutoya. None kuvuga ngo rero niba bigiyemwo imyaka imaze nko kwigira hejuru, aba yaragitangiye kugira capacity yo kuvuga ngo ibi bintu nitabibwirwa tacu biri bwice ku rugo. Noneho ubwo ni mu buryo bw'amarangamutima. Noneho no mu buryo buri financier, umuntu aba amaze kugera ahantu ho kuvuga ndabizi ko amafaranga abura, ndabizi kaboneka, ndabizi ko umuntu ashobora kugira ibyo akora kibyinjiza, ndabizi ko bishobora kugira ku buryo usanga abantu bahuye muri icyo gihe cy'imyaka igiye hejuru, hari reality y'ubuzima baba baragiye bahura nayo. Niyo mpamvu twavuze ngo expectations, iyo umuntu agiye bakiri mutoya hari ukuntu aba bitekereza ko ibintu bigiye kutabikunda, ariko iyo bidakunze kuri iyi myaka waragiye hejuru, waragiye ugerageza ibintu byinshi ntibikunda, uragenda ukavuga ngo ubwo mpisemo gushaka cyangwa gushakwa, nagerageje ibintu bigiye bitandukanye, mbona ko nyine hari igihe biza bikunda n'igihe bidakunda. None ugasanga umwanzuro ugiye gufata kuri iyo myaka hari ukuntu bigufavorije kuvuga ngo none ubwo ibintu bigiye kujamwo nta gusubira inyuma. Rero ku myaka igenda yigira hejuru niko abantu bagenda baca ubwenge, bagira realite kuruta nyine amarangamutima y'ibintu bimwe na bimwe nyine bishobora gutuma bakwitinga wenda bigaza muri gatanya. Ndagira ngo
si nk'uko. Hanyuma wadusobanurira urukundo Bibiliya ukuri describinga ndetse n'urundi rusanzwe wenda abantu baba baragiye creating hano hanze kubidusobanurira n'abidutandukanyiriza. Reka duhere ku rukundo rw'abantu basanzwe. Abantu barenga 70% muri sosiyete bisanzwe binjira mu rukundo biteze ibyishimo bihoraho n'umutekano w'ubukungu. Sinzi niba wenda ngiye kwanza nkavuga muri sosiyete kugira ngo bize kutworohera. Noneho nyuma y'imyaka 3 ubwo ako ni akantu kamwe, abarenga nyine babategereje ibyishimo bihoraho n'umutekano w'ubukungu cyangwa se nyine ya mafaranga twavugaga. None nyuma y'imyaka 3 kuri 5 urwego rwo kwishimira urugo rukunze kugabanyuka bitewe n'inshingano za buri munsi. Noneho kandi amafaranga nayo abatangiye kugenda azana impungenge cyangwa se amakimbirane. Noneho wabireba, reka turebe mu bajanye n'abakristo cyangwa perspective y'abanyagikristo, abo haba harimo ibintu nka bitatu cyangwa reka tuvuge ku bitatu. Icyambere, Bibiliya imibanire y'abakristo ivuga ku kwihangana, kwitanga no kubabarira. Ako ni akantu ka mbere ariko gasobanura urukundo. Mu gihe mu isi yo hanze urukundo bivuga ibyishimo no kubona ibifatika. Urukundo nyine urukundo mu gisobanuro cy'abakristo ni ukwihangana, kwitanga no kubabarira. Noneho intego y'urugo rw'abakristo aho rutandukanira n'abasosiyete no muri sosiyete bisanzwe. Intego yo kubaka si ibyishimo gusa, ahubwo ni ugukura mu mico no mu mwuka. Donc behaviors na spiritual, kugenda ukura mu. Noneho ikindi kintu cy'abakristo nakunze cya gatatu, umuryango cyangwa urugo tirufatwa nk'urugenzi rw'umunsi umwe. Oya, ni ibikorwa cya buri munsi gukora. Niba ngerageje gusobanura neza, ni nk'uko nguko kuri ico warumbajije, ndagira ngo niho bitandukanira. Abakristo urukundo, uburyo tudefinisa urukundo ni ukwihangana, ni ukubabarira, kandi ka gatatu ni ukwitanga. Mu gihe abo hanze iyo bavuga bati niba mpisemo gushaka, icyambere ni ukwishima, icya kabiri ni ukubona ibijanye n'ubushobozi. Yego, mu gihe abakristo twongera akantu bavuga ngo urugo si ukwishima gusa, ahubwo ni ugukurana n'umuntu, mu buryo bwose, kugira ngo nk'uko. Ikindi kibazo ni ukuvuga ngo ese ni ukubera iki urugo rukunze kugaragaza intege nkeya zacu kurusha wenda imbaraga zacu? Ni reality, ni uko mvuga ngo ububana n'umuntu umunsi ku munsi ntawe ugifiteho kwihisha, ntawe ugifite kuvuga ngo wenda ibi nyine urumva ubana n'umuntu buri munsi, ku buryo nyine kugaragaza ibyo ushoboye ni ibintu byoroshye kubana n'umuntu buri munsi. Hanyuma wenda kubera ko itopiki ni ndende, ni ndende cyane n'iragutse, reka wenda udukorera agasamari gato nko kuri icyo nakwita nka conclusion
kugira ngo wenda ko ducunguza uburyo umwete kuko wenda iminota yacu nkaho yarangiye. Yego, hanyuma reka mpere ku cyo nakita ko umwanzuro twasoza tuvuga ngo ubundi ibyo utegereza bikwiye kuruta ibyo wiyumvamo gusa. Hakwiye kubaho no kuvuga ngo nisanga bitandukanye nzabyitwaramo gute. Yego, kuko ubuzima cyangwa nyine ubuzima abantu baba bahisemo bwo kubaka, bwo kugira imiryango, bukwiye kuruta ibyo bari kwiyumvamo by'ako kanya. Bikaba ndavuga ngo bikaba ntegereje ibi mu byo nashakaga, ndabikunze, ukabanza ukitekerezaho nyine, ukabanza ukumva, ukavuga ngo ariko nintanabibona kubera ko nifuza kubaka, ndibuze kwiga nyine kwitanga, kwihangana no kubabarira, hanyuma kugira ngo indoha yanje igume ihagaze. Nkuko ni nk'iyo conclusion natanga. Wenda ngo tuba turi kuvuga nyine nk'abanyamakuru, ubushakashatsi. Hanyuma ikindi umuntu yovuga, abantu wumva utiteguye gusiporta ibintu biri muri marriage, banza wihangane, witegure, kure mu buryo bw'amarangamutima, kure mu buryo, kuko intego yo kubaka si ukutishima. Intego yo kubaka ni ukwishima no kugumana, ariko noneho bisaba ko umuntu aba yariteguye, afite iyo capacité, afite uko kuntu ari kubitekereza bitandukanye. Ubundi n'abantu batinda, niho umuntu yakabaye atinda akavuga ngo niba bitagenda uko nabitekerezaga, ni izihe ngamba mfite, ni ukuhaguma cyangwa ni ukugenda. Yego, ni nk'uko navuga, tugasoza wenda ikiganiro cyacu. Urakoze cyane. Umusesenguzi wacu uyu munsi wadukoreye ubushakashatsi kuri topic y'abashakanye cyangwa y'urugo. Topic ni ndende kandi wenda hari ntabwo twari kuyirangiza umunsi umwe, bitewe ko n'iminota tuba twahawe batari myinshi cyane. Tugerageza ngo kubaguriza nyine dutange message mu gihe gito kandi ari nini. Ariko wowe ufite icyifuzo cyangwa se igitekerezo, wajya muri comment ukacyandika, kandi utibagiwe no gukora subscribe kugira ngo wenda n'ibi biganiro tugenda dukora nawe ntibikaguceho. Tumeje kubashimira mwese mukurikirana ibikorwa bya Karaho TV, tunabararikira wenda gukomeza gukurikirana gahunda zacu za buri munsi, ko buri munsi haba ari ibiganiro ndetse na porogaramu tuba twabateguriye. Reka ngushimire mugenzi wanjye Eric twabanye. Urakoze cyane Mutebutsi. Yego, ndetse n'abadukurikiranye mwese, Imana ibamugisha kandi ibi nakagaruka. Yego, amahoro y'Imana bari namwe. bro.